Ngira ngo niba ukunda kureba filime nyarwanda, ntabwo waba utazi iyi filime yaciye ibintu hirya no hino kubera ibintu byayigaragayemo. By'umwihariko akaba ari filime yagaragayemo Miss Nyambo yakoze ubukwe na Niyori. Gusa iyi filime, nubwo abantu benshi bari kuyireba bakayikunda, bakavuga ngo ibiri kubamo ni byiza, bitewe n'ikibazo kiri hano mu Rwanda cya edit iri hasi, iyi filime ntabwo izarangira. Iyi filime bazayireba baruhe, ariko izarinda igera kure cyane, ntibateze kuzigera babona finale, kuko My Heart byagenze ikaba ikomeje kugenda ikura, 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 ariko abantu bakareba filime hafi imyaka nk'itanu batarabona finale. N'iyi ngiyi ya Miss Nyambo yitwa Ibanga, ndabona ariyo nzira. Gusa reka twigarukire ku kintu kiri gutuma iyi filime ikundwa, by'umwihariko kubera agashya kayibayemo. Ndagira ngo filime nyinshi mu Rwanda tuzibona abantu babana, ariko tutazi ngo bakoze ubukwe gute muri iyo filime. Ariko Nyambo we aragaragaje uburyo yabanye nyine muri filime, yayiteguye neza. Uburyo yakoze ubukwe na Niyori ni ibintu bidasanzwe, ndetse bikaba byanatumye abantu benshi bakomeza kwibaza kuri iyi filime, bavuga ngo ubundi uyu mukobwa ko ashora amafaranga menshi muri filime ye, aba yinjije amafaranga angana iki? Cyane ko uyu mukobwa ari umukobwa umaze gukira cyane, kuko agenda mu modokari ihenze, ndetse akaba yinjiza amafaranga menshi, akaba ari no mu bakobwa bakina amafilime hano mu Rwanda bakize, kubera ko buriya uko wakina filime kose ikamamara, iyo utari boss, mbega nyine nimwe yavuga ngo uba ukora umeze nk'uri gushora mu kw'abandi, kuko ibikorwa byawe byose uragenda ugakora bakaguhemba ugataha, ariko nyuma biza kuguma ari bo byinjiriza. Uyu Miss Nyambo rero, kuba yakoresha filime, agakodesha agatimba, agakora ubukwe, agateka abantu bakarya, ni ibintu biciriritse, kuko kuba wakora videwo imwe bakaba bayiguhembera nk'ibihumbi hafi 800, urumva ko ni ibintu biba birenze ukwemera ndetse n'ibyo tuba dutekereza. Iyi filime rero, agashya kayibayemo ni uko uyu Nyambo na Niyori bakoze ubukwe muri iyi filime rwose Ibanga. Nkaba ngushishikariza nawe kuba wajya kuyireba, ukareba ibyiza, uburyo wazategura ubukwe, uburyo Nyambo yakundanye na Niyori ari abakene, bigatangira mukuru we Jojo amwanga, bikazaza kurangira mweme abona ko nta kundi nyine byagenda. Mbega nyine isomo riri muri iyi filime ni uburyo umusore w'umukene ashobora gukundwa n'umukobwa w'umukire, bakazarinda, cyangwa se umukobwa mwiza, bakazanakora ubukwe, mu gihe uwo mukobwa yaba yarananze abo basore bose bitwa ko bafite amafaranga. Nagiraga ngo nkubwire rero ku bijyanye n'iyi filime, uburyo uyu Miss Nyambo yakozemo ubukwe, bigaragara ko nyine ari ibintu byiza aba yanateguye, ndetse afite n'amafaranga, kugira ngo nawe ujye kuyireba rwose, urebe Ibanga ibiri kuyiberamo. Reka ngushimire ko abayingende Isaac Somana, akora subscribe kuri YouTube channel kugira ngo tujye tubana buri munsi. Ciao ciao.